imyaka 5 ishize ni imyaka itarahiriye cyane kaminuza zigenga mu Rwanda inzego zishinzwe uburezi zakajije ubugenzuzi n'amabwiriza bituma izitari ziteguye kugendana n'ibigezweho zisanga inyuma y'inzira ntabwo ari amashyengo kuko mu mashuri makuru na kaminuza 50 n'enye Rwanda rwari rufite muri 2017 hasigaye gusa 38 hari zagabanyutse kuko zahujwe ariko hari n'izafunzwe kuko zitujuje ibyasabwaga zisiga mu gihirahira ibihumbi by'abanyeshuri utibagiwe n'amagana y'abari abakozi bazo havuzwe byinshi ku ifungwa ryazo bamwe bashinja inzego z'uburezi gukoresha imbaraga z'umurengera mu gihe abandi bagaragazaga ko byari byaratinze Professeur Cariste Kabera ni inzobere mu bijyanye n'uburezi dore ko abimazemo imyaka isaga 15 aherutse kugirwa umuyobozi mukuru wa East African University mu Rwanda nyuma y'igihe kinini ayoboye University of Tourism Technology and Business Studies UTB Kuri ubu ni umuyobozi w'ihuriro rya kaminuza zigenga mu Rwanda akaba na chairman wa East African Inter-University Council ihuriza hamwe amashuri makuru na kaminuza muri Afrika y'Uburasirazuba Professor Kabera yaganiriye na igihe avimuza imigabo n'imigambi bye muri kaminuza yoboye ibibazo byugarije kaminuza zigenga mu Rwanda n'ibindi mu byukuri nk'uko bivuze ikaminuza imaze iminsi hari byo imaze kugeraho bifatika ko yatangiye muri 2015 numva imaze imyaka 7 imaze gukorwa graduation 6 umubare w'abanyeshuri uraho ntacyubaye bafite ama programme meza bigisha hari ndetse kimwe mu gikuru cyagezweho ni no gufungura campus ya Kigali ibyo ni ibintu by'ingenzi mu byukuri bigaragara yageze ariko hari byinshi nanone bikenewe gukorwa icya mbere dushyizemo imbaraga no kuzamura ireme ry'uburezi tubona abarimu beza ndetse na programme zikajyana n'isoko ry'umurimo zikavugururwa zikajyana n'isoko ry'umurimo ndetse hakaza n'andi ma programme mashya ajyanye n'ibikenewe ku isoko ry'umurimo ibyo rero birimo gukorwa ndetse byatangiye gukorwaho ku buryo twibwira yuko kongera ibikoresho ndetse no gushaka aho dukorera heza ibyo byose birimo gutekerezwaho kandi ndibwira ko n'abanyiri ikigo babishyize ku mutima ibiganiro tumaze kugirana bitandukanye bari mu murongo muri uwo murongo wo gushaka infrastructure zigezweho umurongo wo kongera ibikoresho umurongo wo kurokrita abarimu beza cyane cyane ko iyi kaminuza ni amahirwe hari icyo twita BDK network ni network ihuza kaminuza eshatu kaminuza ya East African University Rwanda akaba the East African University Kenya akaba na Kampala University iyo network rero utumaze gusa n'abagirana ibiganiro ku buryo tugiye kujya duhuza ubushobozi buri muri izo kaminuza zose kugira ngo buserve izi kaminuza ku bijyanye n'abarimu nta kibazo cyaba gihari ndetse na tekinoloji igezweho nta kibazo cyaba gihari kubisharinga kubisangira ndifuza ko iyi kaminuza yaba muri kaminuza za mbere zigenga muri iki gihugu kandi mu gihe nzaba nkiri hano n'ubundi unasinye performance contract ntabwo ari kuza ngo wicare gusa mfite ibyo ngomba kugeraho bizwi hari ibyo nababwiye bijyanye n'ama programme hari ibyo nababwiye by'abarimu ibyo nababwiye by'ibikoresho ariko kandi turashaka no kuva kuri iki cyiciro cyo gutanga undergraduate program tukaba twagera no ku cyiciro cyo gutanga master's program ibyo byose rero bigomba kugerwaho muri iki gihe nzaba ndi hano ibyo bizanatuma n'umubare w'abanyeshuri biyongera ibyo bitume ndetse n'ubushobozi nabwo tubwubaka mu bijyanye n'ubushobozi bw'amafaranga harimo ibibazo mu by'ukuri urebye by'ubwoko bubiri za kaminuza zigenga zikunda guhura nazo icya mbere twavuga ni kijyanye na governance imiyoborere muri za kaminuza kenshi usanga imiyoborere muri za kaminuza iteye izamo ibibazo ba nyiri kushinga kaminuza bakivanga mu miyoborere ya za kaminuza umunsi ku wundi
ugasanga nabyo n'amafaranga yinjira nti za kaminuza ntizishakisha ubundi bushobozi burenze budaturuka mu mafaranga yinjizwa n'abanyeshuri ikindi ugasanga abanyiri kigo nabo bakeneye ko babona dividend mu bigo bashoyemo imari kandi gihe wenda kitaragera cyuko batanga dividend ibyo byose rero ugasanga bigira impact ku bijyanye na nireme ry'uburezi ugasanga bigize impact mu kongera abanyeshuri kuko abanyeshuri ni abantu bakuru biga muri za kaminuza iyo kaminuza idafite quality nayo usanga ari ibibazo barabimenya ugasanga umubare nawo uragenda ugabanuka ariko cyane cyane ipfundo ryabyo rishingiye ku miyoborere ndetse nuko iyo miyoborere nkuko iba yarashyizweho structure yemewe na heke usanga abanyiri ikigo bashobora kutayirespekta kutayubahiriza nkuko byagakwiye aho niho mbona njyewe ipfundo riri naho ubundi za kaminuza nazo zakomeza zigakura zigashaka n'ubushobozi na za partnership ni ibintu bishoboka gusa partnership muri za kaminuza zigenga ntabwo ziba zoroshye nk'izo muri leta kuko buriya leta ibifite ukuboko inyuma isunika aho muri kaminuza zigenga muri irwariza mu gashakisha noneho ugasanga n'aba partners banyu kubagirira icyizere biba bitoroshye ariko iyo bamaze kujyaho ubuyobozi bwiza imiyoborere myiza inzego zose zigakontrolana aho kugira ngo zivangane mu mikorere ya buri munsi ibyo biro rwa kaminuza zigenga nazo zirakora kuko hari n'izimaze gukura ku buryo bugaragara bikomeje gutya rwose turabona ko ibintu byagenda neza icyo navuga ni uko ihuriro burya riba rifite icyo rigamije ni ukwishyira hamwe abantu bakinenga kuko buriya twebwe mu ihuriro ryacu dukorera muri komisiyo eshatu tugira komisiyo eshatu hari komisiyo ijyanye no kwigenzura peer review mechanism iyo komisiyo rero natwe iratugenzura igenzura za kaminuza zigatanga raporo binyuze mu bayobozi bashinzwe quality assurance tukagira n'indi komisiyo ya capacity building iyo komisiyo nayo niyo kureba uko tugenda twubaka ubushobozi bw'abarimu bacu kuko buriya ireme ry'uburezi kenshi rishingiye no ku barimu bashoboye tukagira n'indi komisiyo ya culture sports ndetse na research izo komisiyo rero nizo dukoreramo hari raporo zigenda zitanga zidufasha kuganira na partners bacu twe twita partners bacu muri heka rero hari byinshi muri ubwo buvugizi nabyo byagezweho niyo nafata muri iki gihe cya vuba cya covid hari mbere tuvuge iriya economic relief fund buriya ntabwo yarebaga education yajemo nyuma cyane byari byaranze ndetse tunabivuga kuko twakoreye memo minister wa education harimo n'icyo kibazo tubimubwira baracyumva baranatwakira baracyumva bamaze kucyumva batereka tujyanemo bakora ubuvugizi rwose ntabwo byatinze ku kaminuza hafi ya zose rwose zabonye ariya mafaranga izayashatse ariko ubwo ni zitari zifite ibibazo n'ubundi mbere y'uko covid itangira tuvuge hari ibindi bibazo tuganiraho bijyanye nko kuba abanyeshuri biga muri za kaminuza zigenga nabo bahabwa scholarship cyo rwose ni ikibazo twabagejejeho igihe kinini cyane ntibaratangira kuzihabwa uretse ko bari babitwemereye ko bazakiganiraho bakaduha igisubizo cya nyacyo kandi ni ibintu byumvikana kuko dufite kaminuza zigenga zifite amaporogaramu zigisha no muri leta atanahari nk'ayo ari unique ari amaporogaramu yihariye muri za kaminuza zigenga kandi afitiye umumaro igihugu tuvuge nk'abanyeshuri urazi ko dufite abanyeshuri benshi muri za secondaire biga tourism biga hotel operations biga hotel management nk'abo banyeshuri ko nta kaminuza yigisha hano mu Rwanda ubu ntibafite title iya leta ndavuga iya leta nta iya leta yigisha ibyo byose twarabivuze nk'ubufashe nk'izi porogaramu turi kwigisha film making industrial arts
nta kaminuza ya leta birimo so nkeka ko ubusa buhari abantu bakwiye natwe niyo bavuga bakaduha percentage ni nabyo twavugaga niyo bavuga bati public universities ihabwe 80% ariko n'abandi batsinze banabishaka biga muri kaminuza ufashe nka ines ibyo yigisha ni ibintu biri specific nabyo bikenewe muri iki gihugu n'andi makaminuza so nyeka ko ari kubyumva neza abantu bakaba nabo kandi twarabibabwiye ku buryo buri clear baranabyakira ndetse batubwira ko bagiye kubikoraho turategereje feedback turizera ko izaba positive so ibyo ni bimwe mu bibazo tugenda tuganira nabo hari nibi byo kureba ireme ry'uburezi abarimu bacu dufite abarimu bajya muri mu kugenzura nabo mu zindi za kaminuza ku buryo hari imyumvire yagiye ihinduka kubijyanye no kugenzura ndetse niyo natwe ubwacu twigenzuye tukababwira ibitagenda ibyo ari byo baraza ibitagenda biba biboneka kandi bikaganirwaho ni kimwe rero na amategeko agenda ajyaho muri education private sector yacu binyuze muri CRIPES tugira uruhare mu kwiga ariya amategeko kenshi tuba turi kumwe nabo kugeza no muri parliament igihe yemera nyereka ko rero urwo ruhare rw'ubuvugizi ruri gukorwa kandi turi gukorana neza muri iminsi yaba hari ibikenewemo CRIPES CRIPES baradutumira kandi tuba duhari nyeka ko ku ruhande rumwe ayo mashuri azana ibintu byiza cyane kuko natwe bituma tubigiraho tukazamura urwego rw'imyigishirize yacu icya kabiri ayo mashuri arafasha no gutuma tubona abakozi beza abarangije muri ayo mashuri bituma tubona abakozi beza ikindi nuko ayo mashuri aza akenshi menshi aranahenze cyane ku buryo umunyarwanda usanzwe kugira ngo uyijemo udafite sponsorship ya government ya leta ntabwo byoroshye so ni ukuvuga rero ntabwo ubundi ateye ahubwo aratuma iyo hari competition bituma abari muri iyo competition nabo bagira urwego bazamuraho imyigishirize yabo nkeka ko nta kibazo biteye ahubwo biratuzanira inyungu nyinshi ku bijyanye gusa ayo mashuri ikibazo nuko ntabwo ari buri wese wayinjiramo ese ishuri riraza rivuga ko ugomba kureba Minerva ya miliyoni 50 ku mwaka niwe munyarwanda ushoboye kwiga kereka leta kenshi ayo mashuri menshi tufashe za Carnegie Mellon ugafata ALU ugafata EMS ugafata even Coventry ejo wundi igiye kuza nayo ayo mashuri yose cyangwa se RICA amashuri yose azahenze cyane ku buryo affordability kuyigamo ntabwo byorohera abantu bose kandi yigamo n'abantu bake iyo urebye nyiri ya za Butaro yigamo abantu bake cyane so nta abakeneye kwiga kaminuza ni benshi na za programu twigisha ziratandukanye kenshi zizana specific program zizwi zishaka igihugu gishyizeho imbaraga yeka ko nta kibazo kirimo cyo gutinya competition ahubwo twe tuba dushaka ko baza natwe ngo bitume tugira aho tugera kuko twigiranaho twese iyo nsuye Carnegie Mellon nkabona computer lab yabo uko iteye nanjye ndaza nkareba uko mbikora kandi bakaduha n'abarimu beza aha dufite abarimu nk'ababiri barangije muri Carnegie Mellon ni ibintu byiza birafashe kandi ubona hari icyo bitanga urakoze cyane buriya nta kivugwa kidafite aho gituruka ireme ry'uburezi mu by'ukuri usanga za kaminuza zitari ivugaho rimwe kimwe n'abikorera cyane cyane yuko mu buryo ubungubu uburezi buteye burya kwigisha ntabwo ari ukuza mu ishuri gusa hano ahubwo bisaba ko nabo bavuga ko ireme ry'uburezi ari ritoya ari rike cyangwa bakwiye kugira uruhare mu gutuma tuzamura rya reme ry'uburezi kuko abo bose bari no muri private sector banyuze muri aya mashuri kandi bo
ntabwo bavuga ko badafite ireme ry'uburezi. So rero nanone ntabwo twavuga yuko turi shyashya kwabo dusohora mu byukuri ari beza cyane ku buryo bafite inga ku isoko ry'umurimo, ahubwo nkeka ko bisaba ubufatanye bw'inzego zitandukanye kugira ngo wa mwana usohotse azasohoke ari umuntu ushoboye kandi usubiza ibibazo biri ku isoko ry'umurimo. So ni ukuvuga iki rero, ni ukuvuga ngo nk'ama prive iyo dushyiraho izi programu zo kwigisha dukwiye kuba turi kumwe nabo bikorera kugira ngo ni mu gihe dushyiraho za programu tuzikora turebe ko koko izo programu dukoze zijyanye n'isoko ry'umurimo. Wa wundi wikorera atubwire ko za module turi kwigisha zizatuma abona umukozi mu by'ukuri yumva yifuza. So rero turacyasanga complain barazigira barabyinubira, ariko twabatumira ngo baze mu gukora programu muri za nama zo gukora programu zo kuzemeza, ugasanga nabo ntibitabira cyane. Ariko nkeka ko niba dushaka umuntu mwiza birasaba ubwo bufatanye bw'abikorera, ubufatanye bwa za kaminuza, ubufatanye na leta. Tuvuge niyo bagiye muri stage, iyo bagiye muri stage naho uragenda ugasanga ntabwo bita ku banyeshuri bagiye muri stage, aho naho ni ikibazo gikomeye cyane. Nabyo bibaho hamwe na hamwe, ariko iyo tugiye ahantu ko tugenda tubiganiraho tuganira n'abantu ndetse tunabafasha no kubaka nabo ubushobozi bw'abantu bazasuperiviza aba bana bagiye muri za stage, kuko nabyo turabikora. Nkeka ko MOU turi gusinya muri iyi minsi ni iz'ubwo bufatanye, ko we yunguka umwakiriye na kaminuza ikagira icyo yunguka. Ubwo bufatanye nibwo bwonyine ushobora kutubyarira icyo twese twaba twifuza, kuko kaminuza twifuza gusohora abantu beza kandi turabiharanira, ndetse n'aba prive barifuza kubona abakozi beza nabo bagomba kubiharanira. Ikindi buriya umuntu yakongeraho kenshi ni n'ubushobozi bushyirwa mu burezi. Usanga tuvuge no muri izo za prive ariko no muri leta nawe usanga ari kimwe, usanga investment mu burezi ziragorana. Rero ubushobozi burakenewe butari bwa bushobozi bwa ba nyirabyo, ahubwo binyuze mu bushakashatsi, binyuze mu gukora projet, binyuze mu kukumva ba stakeholders guparticipa mu kubaka ireme ry'uburezi. Nkeka ko byagira icyo bifasha kurushaho, kuko usanga turifuza ko za research zikorwa zigakorwa n'abanyarwanda, ubushakashatsi bukorwa aho kugira gutya ugasanga yahawe ha company turutse muri UK. So ibyo rero ni ibintu tukwiye kubaka kandi tukabifatanyamo, kuko nta mwana ukuri umunsi umwe ngo yuzure ingobyi. Twe dufite icyizere ko bizagerwaho. Buriya ubushakashatsi burahenze, kandi ubushakashatsi busaba ko ugiye kubukora abiha umwanya. Bona kenshi rero muri za kaminuza zacu kenshi abarimu bakoreshwa mu kwigisha kurusha uko bahabwa umwanya wo gukora ubushakashatsi. Abarimu bacu benshi biga mu mashuri nk'ayo n'abazungu babizemo, yananirwa se gukora ubushakashatsi? Ahubwo icyo akuramo ni iki? Niho hari ikibazo. Ariko ubu turishimira yuko hari ikigo cyitwa National Council for Science and Technology cyahawe inshingano na leta cyo guteza imbere ubushakashatsi. Buri mwaka gishyiraho ubushakashatsi bukenewe, amakaminuza agapiganwa. Ubu rero ngira ngo bimaze imyaka igera kuri itatu. Nkeka ko nko muri itibaho narindi hari amaproje twari tumaze gutsindira za miliyoni zirenga 40. Na hano ndimo kubaka ubwo bushobozi namaze kubiganiraho n'abayobozi ba hano. Ubushakashatsi ni ikintu cyangombwa, turabyemera ko ariho bikwiye gushingira. Ubushakashatsi, gukora consultants, gukora amaproje abyara amafaranga, ibyo rwose ni ibintu bikwiye gushyirwamo imbaraga mu bigo byose bya za kaminuza, kuko nibyo byakunganira y'amafaranga yinjizwa n'abanyeshuri adashobora kwiyongera uko ushatse. So ni ahantu dukwiye gushyira imbaraga, kandi leta yarabitangiye irimo gushoramo amafaranga ku buryo buri mwaka hari amaproje ajya hanze, ahubwo kubaka ubushobozi bwa institution ku
uburyo zipiganirwa izo proje zikajya no ku rwego mpuzamahanga. Ngira ngo ni ikibazo abantu bakwiye kuganiraho kuko umuntu ajya kwiyandikisha muri kaminuza ntabanza kugisha inama heke ngo amenye ko iyo kaminuza yemewe cyangwa itemewe. Ariko umunyeshuri ugasanga yize muri kaminuza yingiye ntabwo heke yakora ubushakashatsi bwo gushaka iyo kaminuza igasanga mu by'ukuri itemewe. Buriya nta bundi buryo bundi bakoresha iyo watse ekivalanse bandikira iryo shuri uvuga ko wizeho nawe ugatanga ibimenyetso bigaragaza yuko wize kuri iryo shuri. Rero ikibazo kibamo ni ugusanga rya shuri ridafite accreditation aho wize. Ariko ubundi iyo rifite accreditation icyabamo cyaba wende ikivalanse gutinda kuko ibyo nabyo biraba cyangwa se ibyo bihugu umunyeshuri yizemo bigatinda gusubiza ugasanga ikivalanse itabonetse. Ariko aho heke datanga ikivalanse nuko iwabo muri ya institution haba dafite accreditation y'ayo masomo. Ibyo rero bibaho kenshi na hano hari igihe wajyaga wumva amaprogramu afungwa kuko atari yemewe n'iki mu bihugu byose guca iruhande hari igihe bibaho. Ariko iyo ari ishuri rizwi rifite accreditation nta bundi buryo heke rwose nibwo buryo ikoresha. Gusa nyine byashyirwamo imbaraga kugira ngo izo serivisi zibe nziza. Kera hari n'abanyamakuru bigeze kubimbaza mbere ndababwira heke ikwiye gushyiraho umurongo uzwi byibuze umuntu yabona admission akabaza heke iri shuri riremewe rira accredited ngiyeyo nkomeze. Ariko kumara imyaka itatu ine nta makuru ufite ntabwo ari byiza. Nkeka ko umurongo washyirwaho ukagaragara ku buryo umuntu ataza kuba barize mu by'ukuri boye baba baranyuze muri ayo mashuri koriti niyo ntazi ibyo ari byo. Ariko kumara ya myaka wiga ugomba kwiga babinyuramo rwose ba. So rero birasaba ko hashyirwaho umurongo ufatika kandi ugaragara umuntu ntazasange yarataye amafaranga yarataye n'igihe kandi yarize mu ishuri ridafite accreditation. Ubundi kugira ngo kaminuza itangire bigira ibyo bikurikiza ariko nubwo hari ibyo bikurikizwa amategeko ya High Education Council ntabwo ari amategeko ari statique ahora ari aramwe ahora ahinduka ajyana n'igihe. Ushobora rero kwemererwa wujuje ibyangombwa bisabwa kugira ngo utangire ariko muri kwa gukora kwawe ukagenda usubira inyuma. Ariko nanone heke ifite uko nayo igomba kubikurikirana mu makaminuza. Ntabwo byakakwiye kuza nk'ikibazo gitunguranye cyagakwiye kuba ari ikibazo cyagiye kiboneka mu gihe umuntu atakubahiriza ibisabwa zikaba aribwo zigomba gufungwa. Gusa tubona yuko gufunga atari wo muti. Umuti ahubwo wakabaye wo kuganira n'abo bantu bagahabwa ama deadline ku bintu runaka byaba bituzuye noneho bitakunda umuntu akaba aribwo afungirwa. Ariko hari agiye afungwa atarabona na full accreditation kandi yari yaremewe ko atangira nawe ugasanga hagiye habamo udukosa. Ariko twibwira ko ubundi kaminuza yatangiye itangira yemerewe yahawe uburenganzira ariko mu mikorere bishobora kubyara ibibazo ugasanga ntiwubahirije za gahunda nk'uko wazemerewe. Aho niho honyine twumva ashobora kuvuka ibibazo. Ariko iyo bivutse kubera za control ziri regular za heke bakagombye kubona ikibazo hakiri kare bagatanga warning kugira ngo abantu bikebure amazi atararenga inkombe kuko gufunga byangiza byinshi. Noneho n'abagirwaho ingaruka ugasanga sibo bagize uruhare mu gutuma ya kaminuza ifungwa. Reka ko icyo nacyo cyagakwiye kuba kirebwaho kareba uko haboneka ibisubizo bitagira impact kuri wa muntu utaragize uruhare mu gutuma iyo kaminuza ifungwa.